ndagusuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza wo kunywa ibiganiro bya cmsctv rwanda citizen media center tv none turi ku wa makumyabiri na kane z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ni ku cyumweru umunsi w'amashami ku ba catorike bawizihiza reka tubifurize umunsi mwiza ni umwanya w'amakuru twebwe tugiye kukugezaho agezweho by'umwihariko mu karere k'iburasirazuba k'afurika muri aya makuru tugiye kukubwira ko stade amahoro yahawe ubushobozi bwo kwakira var ni mu gihe cyo kandi perezida kagame na badamu jeannette kagame bitabiriye igitaramo cy'itorero inyami bwa ayelije ni igitaramo cyiswe inkuru ya mirongo itatu un yihanangirije ababiba inza inzangano mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi nyine cyegereje ni mu gihe cyo kandi turaza kukubwira byinshi bigezweho muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho abasirikare cumi n'umwe ba efaidec bahunze em makumyabiri na gatatu irwindi bagejejwe mu rukiko kuvuga ngo abahunze nyine frdec abahunze em makumyabiri na gatatu bo muri fradec bakaba bagejejwe mu nkiko em makumyabiri na gatatu na efrdece imirwano irakomeje ese koko abavandimwe bacise kedi baba bari inyuma y'urupfu rwa c rubine o kende byose nibyo turaza kukubwira muri aya makuru ni amakuru turaza kuba turi kumwe n'uruganda rw'isaro uruganda rukora akawunga keza gasa neza gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe aka kawunga kahawe icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda Standard Board. niba wifuza kurangura gutanga komande hamagara kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye aho tugiye kukubwira amakuru menshi atandukanye tugiye guhera kuri iyi nkuru ivuga ko sitade amahoro yahawe ubushobozi bwo kwakira va. stade amahoro iri kugana ku musozo wo kuvugururwa izaba ifite ubushobozi bwo kwakira ikoranabuhanga ryifashishwa mu mikino rizwi nka vah cyangwa se vidiyo asisitenti rifa imirimo yo kuvugurura stade amahoro igeze kuri mirongo icyenda na gatanu ku ijana aho yashyizwe ku rwego mpuzamahanga haba ku kibuga aho bakinira ndetse n'ahandi hose by'umwihariko mu myanya yo kwicaramo muri urwo rwego hanateganyijwe ahazajya hakoresherezwa ikoranabuhanga rya vare mu busanzwe ryigo umugabo rigasib undi iri koranabuhanga ryatangiye kugeragezwa muri bibiri na cumi na gatandatu muri leta zunzi wumwe za amerika ariko riza kwemezwa muri bibiri na cumi n'umunani n'ishyirahamwe rishyiraho amategeko agenga umupira w'amaguru ku isi aho kw'ikubitiro ryakoreshejwe mu gikombe cy'isi cyabereye mu burusiya uwo mwaka kuri sitade amahoro nshya iri kugana ku musozo wo kuvugururwa biteganyijwe ko izaba ifite aho ubu buryo bw'avari bwifashishwa mu kunganira abasifuzi reka dukomeze aya makuru n'ubundi tukiri hano mu rwanda tukubwire ko perezida paul kagame na madamu jeannette kagame bitabiriye igitaramo cy'itorero inyami bwa ayihuje perezida kagame na madamu jeanette kagame bageze muri BK arena aho bifatanyije n'ibihumbi by'abitabiriye igitaramo inkuru ya mirongo itatu cy'itorero inyami bwa kuri uyu wa gatandatu tariki ya makumyabiri n'eshatu werurwe bibiri na makumyabiri na kane nibwo itorero inyami bwa arig ryakoze igitaramo mbaturamugabo bise inkuru ya mirongo itatu iki gitaramo cyabereye muri BK arena cyitabiriwe na perezida paul kagame ndetse na madamu jeannette kagame akigera muri beka arena perezida kagame yashimiwe n'abitabiriye iki gitaramo by'umwihariko baramwishimira mu buryo budasanzwe ni igitaramo nk'uko nabikubwiye kiswe inkuru ya mirongo itatu cy'itorero inyami bwa aelije umushyushya rugamba rayon imanzi wayoboye iki gitaramo yasabye yitabiriye gushimira perezida paul kagame mu buryo bw'umwihariko yagize ati inkuru ya mirongo itatu ntabwo yari kuba yuzuye iyo umubyeyi wagize uruhare kugira ngo uru rugendo rube rugezweho abadahari itorero inyamibwa arj ryashinzwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani ubutare mu majyepfo y'u rwanda mu yahoze ari kaminuza nkuru y'u rwanda abarishinze shin, abari bari bagamije kuvana mu bwigunge abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda imirongo icyenda na kane binyuze mu mbyino ndetse z'umuco by'umwihariko wo imbyino gakondo reka dukomeze amakuru yacu nkomeze nkubwira by'umwihariko amakuru afite aho ahuriye n'u rwanda un yihanangirije ababiba inzangano mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi un rero ibi ikaba yabitangaje by'umwihariko binyuze mu munyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye antonio guterez waho yihanangirije abakunda ku biburwango mu gihe kwibuka jenoside yakorewe aausiayakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane mu rwanda nyine byegereje ni ubutumwa guterezi yatanze kuri uyo wa gatanu tariki ya makumyabiri n'ebyiri werurwe bibiri na makumyabiri na kane mbere y'uko umunsi nyirizina. izina wo kwibuka jenoside uba atari cyangwa arindwi mata ugera ashimangira ko imibabaro iteye ubwoba abantu bagize mu gihe cy'itse mba ryakorewe abatutsi anagaragaza ko ari ngombwa kubibuka iteka yihanangirije babiba inzango by'umwihariko yagize ati ntabwo tuzigera twibagirwa baziziye jenoside ntabwo tuzigira twibagirwa ubutwari no kwihangana kw’abacitse abacitse ku icumu ubutwari n'ubushake bwo kubabarira bikomeza kuba umuco mu mateka y'abantu abashaka kuducamo ibice tubamagane tugomba gutanga ubutumwa bwumvikana budashidikanwaho kandi bwihutirwa turabirinze rwose tubamagane aho bava bakagera ibi yabitangaje nyine mu gihe habura ibyumweru bike kugira ngo gihe Ji, kigere cyo kuba haba kwibuka jenoside yakorewe abatutsi by'umwariko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane hano mu rwanda reka makuru nyasoreze muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho umutekano ukomeje kuba ikibazo abaturage bakomeje guhunga M makumyabiri na gatatu imbaraga nyinshi ku rugamba efrdec ikomeje gucibwamo kabiri ariko se bimeze bite hari amakuru menshi yatangajwe by'umwihariko n'ibinyamakuru byo muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ayo makuru akaba avuga ko abavandimwe ba cisekedi baba bari inyuma y'urupfu rwa cherubini okende uwahoze ari minisitiri w'ubukerarugendo modelo nsimba kuri uyu wa kane tariki ya makumyabiri n'imwe werurwe yagejejwe imbere y'urukiko i Kinshasa nyuma yo gutabwa muri yombi ku wa gatandatu ushize nyuma yo gushyira amajwi atavugwaho rumwe ku mbuga nkoranyambaga muri repubulika iharani ya demokarasi ya kongo ayo majwi avugwa avu, uh, avu, uh, yitiriwe uwahoze ari minisitiri w'ubukerarugendo arimo impaka ku rupfu rw'ahoze ari minisitiri w'ubwikorezi cerubin okende nk'uko aya majwi abivuga abantu babiri bo mu muryango wa perezida christia ndetse na jacques chisekedi ndetse na christian ndayore ukwiye ubutasi bw'igisirikare ngo baba baragize uruhare mu rupfu rwa cerubin okende muri aya majwi humvikana umugabo avuga ko umwe mu bavandimwe ba perezida kisekedi yari afitanye amakimbirane na ashingiye ku butaka na cebin ukende aya makuru kandi avuga ko hakurikijwe ubusobanuro bwatanzwe mu majwi umuvandimwe wa kisekedi yaba yarasabye inzego z'ubutasi bwa gisirikare gufata uwahoze ari minisitiri w'ubwikorezi bivugwa ko yaba yarapfutswe mu maso mbere yo gupfa uwafashwe akurikiranweho by'umwihariko gukwirakwiza ibihuha by'ibinyoma by'ibinyomano ukuvuga nyine uwafashe aya majwi moderi nsimba yemera ijwi rye mu majwi yashyizwe ahagaragara ariko ntabwo yemera neza ibirimo avuga ko yibuka aganira n'umwe muri bagenzi be ku nkuru ya jena afurike ivuga ku rupfu rwa sherubine akende avuga ko atazi uko amajwi yafashwe ndetse kandi ahakana ko ari we wabikwirakwije uru rubanza rwakomeje kuri uyu wa gatanu ubushinjacyaha busobanura icyaha akurikiranyweho ndetse abamwunganira bamuregura aho nyine bireguraga mu mpera za Gashyantare iperereza ku rupfu rwa sherubine akende ryanduye ko yiyahuye ariko ibi byamaganwe n'umuryango we wemeza ko yishwe ndetse kandi bikavugwa ko yaba yarishwe n'abagize ubutegetsi bwa perezida fureisi Antoine Tshisekedi n'ubutegetsi ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya congo